Ingamba zirakomeje mu Rwanda mu kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus. Hagati ariko zimwe mu ngamba zafashwemo kugira ngo iki cyorezo kirindwe harimo kugira isuku, ukaraba intoki kenshi gashoboka. Iyi ni imwe mu ngamba abantu benshi bagomba kubahiriza kandi buri wese akumva ko no gukaraba bigomba kuba umuco kuri we. Hagati ariko hari bamwe mu baturage muganira bakakubwira ko akiri ikibazo cy'imbogamizi z'amazi cyane cyane mu duce batuyemo. Ubu noneho mu gihe abaturage benshi aribo bari bamaze iminsi bavuga ko bahura n'iki kibazo, hari na bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze bahanikiye amajwi icyarimwe basaba inzego zibishinzwe ko zakagombye kureba igikorwa kugira ngo babone amazi, kuko ngo batabona uko birinda icyo cyorezo n'amazi bafite. Urugero n'aba batuye mu murenge wa Kimisagara hazwi nka Kamuhozani mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, tuganira nabo duruko babigarukagaho. Abimana Thomas ni mu z'umudugudu wa Rurama, ahangaha turi cy'amazi kirahari. Imidugudu ari Karama, Rurama hani wacu, Busasamana na Mataba ndetse na Kigabiro hefanga iragera kuri 5 yo muri Kamuhoza. Ikibazo rero nta mazi hagera pe kuva corona yatangira nta mazi turimo kubona. Ntarimo kuza rwose none. Ese muri rinda corona umba n'ukujya gushaka amazi kure umudugudu w'Isimbi bafite amazi bafite ariko akora mu mudugudu wabuse w'Isimbi gusa. Ari mu mudugudu te uri hejo ku ishyamba. Hari amazi bafashe bafite bishyize hamwe bafata amazi bavanye iriya mu nzove. Bafite tiye yabo bihariye. Bo ibwo rero utujya kugura ya amazi je kandi gura amafaranga 50. Nitwa Nshogoza Rafael. Abanuye muri uyu mudugudu wa Rurama. Abashinzwe imibereho myiza y'abaturage. Izo cyaba. Ahubwo nuko iyi mvura irimo kugwa ikaza ari kirimbuzi. Ubundi yagwaga ari nkeya abaturage yagwaga mu bihe twumva tuyishaka. Ikibazo cyabayeho nuko yaje ari nyinshi irimo yihitana abaturage. Ubu ngo ntibibatangaza nubwo yari nyinshi ngiye nabyutse nyirekamo kubera twabuze amazi icyorezo cyatangira nta amazi dufite kino gice cyose. Tukibaza turimo turatozwa gukaraba gukora isuku niki no guteka no kurya ni ibintu birimo kutugora cyane kugira ngo tuzabone amazi. Nkamwe rero mugera hejuru mubashe kutubariza muti iriya midugudu irimo kuzira iki. Birarenze byanjye nk'umuntu wabireba urumva. Hari nk'abakecuru batabasha kwigirayo nk'aho yabonetse pfingi musi mu muhanda. Ubwo urumva nawe ukuntu babayeho urumva se babayeho neza. Kuri iki kibazo kijyanye n'amazi usanga ikigo gishinzwe gukwirakwiza amazi wasake gitangaza ko ahabahabaye ikibazo babimenyesha abaturage ubundi bakareba uburyo bakemura iki kibazo kugira ngo amazi akomeze kugera kuri benshi nubwo ngo araho usanga agenda kaba imbogamizi. Hagati ariko muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19, aba bayobozi baje bunga mu baturage usanga bibaza uburyo iki kibazo kigomba gukemuka mu gihe imwe mu ngamba wavuga ko ari ya mwamba igiye kuba imbogamizi kuri aba baturage bikakuyobera. Ari naho basaba ko izi nzego zitakagombye gusinzira mu gihe iki kibazo cy'amazi ngo kidakemutse. Mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, ndi Selesa na wirusha amaboko BTN TV. Muri ibi bihe bidasanzwe byo kwirinda icyorezo cya COVID-19, bimwe mu bigo byigenga byagiye bifunga imiryango mu rwego rwo kukubariza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo. Mu bigo bya leta by'umwihariko bamwe mu bakozi basabwe kujya bakorera mu rugo, usibye bafite imirimo imwe n'imwe yihutirwa kandi ya ngombwa. Tuganira namwe mu baturage bo mu murenge wa Kigali mu karere ka Rwamagana, batubwiye ko ngo serivisi zikenerwa ku murenge ndetse no mu kagari zikomeje kandi ko bazihabwa neza, ariko kandi ngo bakubariza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Nyine baratubwira tugahaga umwe agahagara nko muri metero ebyiri, ubundi bajyaga batubwira ngo duhagarare muri metero. None ubu baravuga ngo duhane umwanya umwe ahagarare muri metero ebyiri. Tukabikora tukagenda tugakaraba nyine tukagenda ku murongo uko babitubwiye, ariko serivisi n'ubundi tukazihabwa uko bisanzwe. Iyo uhuye n'ikibazo uragenda ukababwira, byaba ni ngombwa mwaba muri abantu benshi bakababwira ngo mutandukane, ariko serivisi tukazihabwa. Mbonye umuvunyi na jabu umuyobozi w'akarere ka Rwamagana avuga ko serivisi zisanzwe zihabwa abaturage zikomeje gutangwa ngo usibye serivisi z'ubutaka, kuko ngo usanga kenshi zishobora gutuma hahuzwa abantu benshi. Akarere ka Rwamagana ndetse n'ahandi mu gihugu abayobozi b'amafasi barimo ndetse n'abayobozi batanga serivisi zihutirwa, ubwo umuntu wagira ikibazo cyihutirwa kidasanzwe turi interveninga tukamuha serivisi. Ibyo bibazo bidasanzwe nshaka kuvuga ni nk'ibibazo by'umutekano. Urugero niba ari nk'umugabo ukubita umugore cyangwa umugore ukubita umugabo, bikeneye yuko abo bantu batabarwa byihuta, turatabara.
ku muntu ufite inyana babona yarwaye cyangwa iheneze cyangwa inkoko ze veterineri arahari ari ku murenge full time afite na moto yirirwa atembera mu baturage areba uko ubworozi bumeze kimwe n'ubuhinzi nabwo nuko agronome arahari kuko imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi itahagaze n'abandi bakeya ku murenge bafasha ndetse no ku kagari barahari yewe no ku rwego rw'akarere hari bakeya bakorera mu mago yabo ariko uwo dukeneye turamuhamagara ku kibazo cyihutirwa akaba yadufasha ariko ku bibazo bisanzwe by'abaturage bapfa amasambu bapfa ibindi bintu navuga bisanzwe tubasaba kuguma mu mago yabo bakihangana tukazabikemura nyuma yuko iyi gahunda yaguma mu rugo irangiye ubuyobozi bw'akarere ka Rwamo ruvuga ko kandi hari ibibazo bimwe na bimwe bagiye bakemura mu bihe byo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibyinshi muri bo ngo byiganjemo iby'abarwayi bafite indwara zo mu mutwe ndetse n'abari bafite za randevu mu bigo bitandukanye by'ubuvuzi hakiyongeraho n'ibibazo by'amakimbirane yagiye agaragara muri ibi bihe Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.